Dawe, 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 ubahwa muri Kiliziya, ubahwa mu Rwanda hose, ubahwa mu batuye isi, Dawe, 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 umutsindo, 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 Dawe. Dawe, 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 Dawe. Imana yacu iratsinze, itsindiye mu isi yose, itsindiye mu batuye isi, itsindiye muri Kiliziya, itsindiye mu Rwanda hose, amahoro araganje, araganje mu batuye isi, araganje muri Kiliziya, amahoro araganje, araganje muri muntu, Dawe, Dawe, Dawe. Umutsindo, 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 Dawe, Dawe, Dawe. Muvuze impundu babyeyi, muvuze impundu bahari, muvuze imyato bakambwe, muvuze imyato urubyiruko, muvuze imyato basore. Mwishime, nimwishime, nimwishime bibondo, bibondo, bibondo. Amen, amen, amen. Amen. Nimwishime batuye isi, Imana yacu iratsinze, Yezu Kristu araganje, araganje mu ikuzo, araganje mu ikuzo. Mumwakire mwishimye, mumwakire mwishimye, mumwakire mwishimye. Nimumwakire mwishimye, Yesu Kristo aje mu ikuzo, Yesu Kristo aje mu ikuzo, agarutse mube, agarutse mube, agarutse mube, mumwakize impundu, mumwakize imyato, mumwakize indirimbo, indirimbo nsha zimuharirwe, indirimbo nsha zimuharirwe, n'umwami w'ikuzo, n'umwami w'amahoro, aje mu isi, garutse mube yatoye, agarutse mu yacunguye, agarutse mu ikuzo, mumwakire. Amen. Amen. Haleluya, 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 haleluya. Ugutsinda kw'Imana, ugutsinda kwa Data kuraganje, kuganje mw'isi yose, kuganje mube, mwishime, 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 muvuze impundu babyeyi, muvuze impundu babyeyi, muvuze impundu babyeyi, mucinya akadiho rubyiruko rw'abasore n'inkumi, mumwakire, mumwakire n'umwami, n'umwami w'ikuzo, agarutse mube, agarutse mube, mube yacunguye, aragarutse, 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 aragarutse uwo mwami, uwo mwami w'ikuzo, agarutse mube, azanye ibihembo kube, azanye ibihembo, azanye ibihembo, nimwishime mumwakire. Izina ry'Imana Data n'Umwana na Roho Mutagatifu. Izina ry'Imana Data n'Umwana na Roho Mutagatifu. Izina ry'Imana Data n'Umwana na Roho Mutagatifu. Nyagasani Yezu, ibyaha nakugiriye byose ndabyanze. kuko binteranya nawe bikadutandukanya, ari wowe ntungu ukandengera iteka. Kandi ndabyangira ko byishe Yezu Kristu umwana wawe ukunda. Dawe ubigize sinshaka kubisubira, ndashaka kuba uwawe. Nyagasani Yezu, Mwami w'ikuzo, ibyaha nakugiriye byose ndabyanze, kuko binteranya nawe bikadutandukanya, ari wowe ntungu ukandengera iteka. Kandi ndabyangira ko byishe Yezu Kristu umwana wawe ukunda. Dawe ubigize sinshaka kubisubira, ndashaka kuba uwawe. Wowe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, wowe n'ubuntu iteka ryose. Yezu Umwami w'ikuzo, tubabarire ibyaha byacu, uturinde umuriro w'iteka, wigarure roho z'abantu bose, roho zabo uziyobore mu ijuru, cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe bose, cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe bose, cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe bose. Ubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, ubaho n'ubu iteka ryose. Amina. Amahanga nasingize Imana, isi yose niyamamaze, Haleluya. Bana banjye, nguru urukundo rwanjye. Bana banjye, ngaya amahoro yanjye. Bana banjye, ngubu ubuzima bwanjye. Bana banjye, ngiri ikamba ryanjye. Bana banjye, ngaya amahwa natamirijwe. Bana banjye, nguru urupfu napfuye. Bana banjye, ngiyi imisumari najombwe. Bana banjye, ngiyi ibikomere byanjye. Bana banjye, nguyu umusaraba nahetse. Bana banjye, ngiyi inzira y'ububabare nanyuze kugira ngo mbacungure. Bana banjye, ngaya amaraso namennye atagira akagero. Bana banjye, ngiyi imibabaro 15 nagiriye mu isi. Bana banjye, ngiki igikomere cyanjye cyo ku rutugu kizwi n'abakeba bankunda cyane. Bana banjye, ngiki igikomere cyanjye cyo mu rubavu. Bana banjye, ngibi ibirenge byanjye bijombwamo imisumari. Bana banjye, ngiyi imigera nakubiswe. Bana banjye, nguku uko nabambwe ku musaraba. Bana banjye, nguru urupfu napfuye. Ngiyi ipfundo rimpuza namwe na Data. Ni ububabare bwanjye butagatifu, nibwo nakoresheje kugira ngo mbahuze na Data. Mwongere ayo muba abana b'abagenerwamurage, mwongere muba abana bizerwa, mwongere muba abana b'inkoramutima za Data. Bana banjye, nguru urupfu napfuye. Ngiyi imibabaro nagize kuva nkiri mutoya kugeza aho mbambwe ku musaraba nkawupfiraho. Bana banjye, ngiri izuka ryanjye ritagatifu, nimurirangamire mwiheranwa n'urupfu. Bana banjye, ngaya amahwa yanjombye mu mutwe, habiri ibigina by'amaraso bitagira akagero. Bana banjye, ntimukanjore. Bana banjye, bana banjye, bana banjye, bana banjye, ndi kumwe na mama, umubyeyi bakunda cyane, umubyeyi uruta abandi, umubyeyi wambyaye, umubyeyi wampetse, umubyeyi wantwise amezi 9, umubyeyi wangukanye ubuzima bwanjye bwose, kugeza ubwo musize ku isi akayisigara ahari wenyine. Bana banjye, Yanjye yera de, Mana Data yatoye, umuhire watubyariye umugisha, tumurate mu bantu, tumwogeze hose, icyo Imana yakunze wowe wacyanga mama ufite agahinda. Sinsenga Mariya, nuko umwami azi uko ari, ndumvira Imana yamusigiye abantu, ngo babere umubyeyi, bamubera abana. Yohani wabibwiwe yarabyanditse. Inyange yera de, Mana Data yatoye, umuhire watubyariye umugisha, tumurate mu bantu, tumwogeze hose, icyo Imana yakunze wowe wacyanga. Igitego cyo mu bantu kitanduye nkatwe, mw'isi yose imenye uwayicunguye, Yezu Kristo wabyaye, nasingizwe hose, izina rye ni iryawe, bivugwe hamwe. Inyange yera de, Mana Data yatoye, umuhire watubyariye umugisha, tumurate mu bantu, tumwogeze hose, icyo Imana yakunze wowe wacyangute. Bana banjye murakagira Imana, bana banjye murahorana Imana, bana banjye murahorana Imana, bana banjye murahorana Imana. Imana nyir'ubutungane, Imana nyir'ubutagatifu, Imana gihozo cy'ababaye bose, Imana cyuzuzo cy'amasezerano, Imana rukundo iteka ryose, Imana nyir'ububasha bwose, Imana mutabazi, Imana nyir'ukuri, Imana nyirikuzo, murahorana Imana. Imana Data nisingizwe mu ijuru no ku isi, no munsi abantu ikunda bahorana amahoro. Turakurata, turagushima, turagusenga, turagusingiza, turagushimira ikuzo ryawe ryinshi. Imana nisingizwe mu ijuru no mu isi, no munsi abantu ikunda bahorana amahoro. Turakurata, turagushima, turagusenga, turagusingiza, turagushimira ikuzo ryawe ryinshi. Munsi abantu ikunda bahorana amahoro. Turakurata, turagushima, turagusenga, turagusingiza, turagushimira ikuzo ryawe ryinshi. Imana nisingizwe mu ijuru, no munsi abantu ikunda bahorane amahoro. Turakurata, turagushima bana banjye, kugutsinda k'umutima utagira inenge wa Mariya. Ese mwiteguye kukwakira? Ese mubyiteguye gute? Nyamara hari abazakubona bari mu bwami bw'ijuru, ndetse na hari n'abazakubona bakubonere kure cyane. Bana banjye, dore ibituro biri kumira benshi, kandi biri kubamira bunguri. Dore hari abaheze mu gituro, bamizwe n'igituro, batakibona Imana kubera ukwigomeka kwabo. Bana banjye, dore benshi bamizwe n'igituro mu bihe biri imbere kubera ukwigomeka kwa muntu. Bana banjye, ese muriteguye kwakira Umwami w'ikuzo? Ese muriteguye kwakira ugutsinda k'umutima utagira inenge wa Mariya? Inyange yera de, Mana Data yatoye, umuhire watubyariye umugisha, tumurate mu bantu, tumugeze bose. Icyo Imana yakunze wowe wacyangute. Hari umwana wanjye nahaye inshingano nava ahari agaruke mu nshingano ze. Rurema bintu turakwitabye, karame dukize ubwandu tuguturane umutima, umutima ukeye ibyo wihangiye ku bwende bwawe. Dukundire, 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 tukwigororeho. Yuzuye ibyo dukeneye mbere y'uko tubisaba, twakire uduha amahoro. Bana banjye, dore mu isi yose havuye izuba, dore mu isi yose harasiye umucyo, umucyo mwiza, umucyo w'amahoro, nyuma y'ibi bihe, nyuma y'amakuba murimo. Bana banjye, hahirwa ababaye intwari mu bigeragezo, Abo basambikwa ikamba ry'ubugingo. Hagowe abacitse intege bagasubira inyuma, abo bazahura n'amakuba bicuze kugaruka bitagishoboka, dore imiryango irafunze. Nahoze mbaburira mbabwira nti dore inzogera iravuze, dore impanda iravuze cyangwa iri kuvuga, ariko mwanze kuntega amatwi, mwanze kwisubiraho. Ngiyi imiryango, ngiyi imiryango, ngiyi imiryango irafunzwe, dore n'uwa musha arafunze, niko Imana imutegetse. Muzabigenza gute ko imvura y'amahindu izabashiriraho, mwebwe mwese mwinangiye umutima? Bana banjye, umwami w'ikuzo ko agarutse, akaba agaruwe no guhemba no guhana, mwebwe ko azasanga murangaye, muzabyifatamo gute? Nguyu umwami w'ikuzo aganje mu ikuzo kandi aragarutse. Ngiyi intebe y'ubwami bwa Nyagasani Imana yacu, ijoro bararirimba ibisingizo by'Uhoraho, mw'ijoro baratarama, barataramira Umusumba byose. Mw'ijoro bararirimba, mw'ijoro barakuza Umuremyi wa byose, mw'ijoro barataramira Umuremyi, mw'ijoro ni heza, uyicayeho ni Umwami, uyicayeho ni Usumba byose, uyicayeho aragaragiwe n'abo yatoye bamuyobotse by'ukuri. Mw'ijuru barasingiza, mw'ijuru barataramye, mw'ijuru barakuza Umuremyi, ngiyi intebe n'uyicayeho, ngiyi intebe y'ubwami n'uyicayeho, abo munsi nimusingize, abo munsi nimutarame, abo munsi nimuvuge ibigwi Umwami w'abahanzi. Ngiyi intebe y'ubwami n'uyicayeho, abo mw'ijuru barataramye, abo mw'ijuru barasingiza, abo mw'ijuru bararamya, abo mw'ijuru barakuza Umusumba byose. Mbega indoro yawe itangaje, Mbega imirasire yawe, abo mu ijuru bagusingiza. Ngiyi intebe y'ubwami ntuyicayeho, ngubu ubwami na nyirabwo, ngubu ubwami na nyirabwo. Ngiyi intebe y'ubwami ntuyicayeho, nguyu Muremyi bose basingiza, abamarayika, abarikangeli, abaserafimu, abarindangoma, abakerabimu, bose baramusingiza. Ingabo zo mu ijuru ziraramya, n'abamarayika baramusingiza, abatagatifu baramuramya, bararirimba urukundo rwe rutagira umupaka, rutagira iherezo. Ubwami bwo mu ijuru, ngiyi intebe ntuyicayeho, bose barahamya, bose basingiza, mu ijuru ijabiro, ngiyi ndoro yawe, ngiyi ndoro yawe itangaje, urukundo rwawe n'impuhwe bitagira iherezo. Ngubu ubwami, ngiyi intebe ntuyicayeho, bose basingiriza mu ijuru ijabiro, mwese abatuye mu isi nimukumbure kuzabona uruhangano wicaye ku ntebe y'ubwami, nimukumbure kuzamusanga ijabiro. Ngubwami, ngiyi intebe ntuyicayeho mu ijuru, mwese nimukuze iteka. Daniyeli 7. Mwese abatuye mu isi nimuharanire ubutagatifu, muzabona uruhanga rw'ikuzo rubengerana na Ntama w'Imana. Ngubu ubwami, ngiyi intebe ntuyicayeho, nimusingize, nimusingize Rurema. Ibyahishuwe 14. Ngiyi intebe y'ubwami, nguyu Musumba byose, mwese nimusingize. Jambo wahozeho, Jambo wacunguye muntu. Jambo uriho, Jambo wababaye, Jambo wapfuye, nimusingize Jambo wazutse akaba aganje mu ikuzo. Bamarayika batagatifu muri mu ijuru, muramya Jambo n'uwicaye ku ntebe y'ubwami, mudusabire, mudusabire kuzagera mu ijuru no kuzabona uruhanga rubengerana, mudusabire kuzabona ubwami n'intebe n'uyicayeho. Ngiyi indoro yawe yuje impuhwe, ngo ubwami bwawe buganje nk'ababugenewe muri kumwe. Bana banjye, ijuru rirakinguye, ngiyi intebe y'ubwami n'uyicayeho, ngiri ikuzo rya nyir'ibiremwa. Nguyu umugaba wuje ikuzo, ngiyi intebe ya ntama, ngiyi intebe y'ubwami bw'Imana, ngiyi intebe ya data. Mwese nimuharanire kuzaza mu ijuru, mwese nimuharanire kuzaza mu ijuru, nimwifuze kurizamo mukiri ku isi, nimwifuze, nimuriharanire kugira ngo muzarigeremo. Bana banjye, ndabakunda. Ijabiro ni heza, ijabiro ni mu ijuru, ijabiro hatuye Imana, ijabiro hatuye Data, umubyeyi wa twese. Nimumuhe impundu babyeyi, nimuvuze imyato akambwe, nimumuvuge ibigwi rubyiruko. Shimirwa nyakubahwa, shimirwa nyiricyubahiro, shimirwa nyir'ubutagatifu, shimirwa mwami uganje mu ikuzo. Ingoma yawe data nikwire hose, maze ubwami bwawe buganze hano mu isi yacu. Shimirwa nyir'ubutagatifu, shimirwa mubyeyi, shimirwa nyir'ikuzo, shimirwa wowe waremye muntu umwishushanyije. Ingoma zose ntizikuyoboke, ibiremwa byose ntibigusingize, wowe nyir'ubutagatifu. Impundu babyeyi nimuzivuge, impundu babyeyi nimuzivuze, impundu babyeyi nimuzivuze, muzivugirize. Nyir'ubutagatifu uganje mu ikuzo. Ikuzo ry'Imana ryiganje mu isi no mu ijuru, nimusingize Nyir'ubutagatifu, bibondo mwese nimwakire Imana umubyeyi, rubyiruko mwese nimusingize uwabaremye, umuremyi wa byose. Shimirwa Nyir'ubutagatifu, shimirwa wowe uganje mu ikuzo, shimirwa mubyeyi wacu, we data twese udukunda, twese uturesha indoro yawe yuje urukundo, yuje impuhwe n'ubusabane amahana. Shimirwa Nyir'ubutagatifu, wowe uganje mu ikuzo, shimirwa nawe uwaremye. Bana banjye, uyu ni umunsi w'ibyishimo, uyu ni umunsi w'amahoro, uyu ni umunsi w'impundu, uyu ni umunsi wo guha Imana ikaze mu mitima yanyu. Uyu ni umunsi, bana banjye, w'agatangaza mu bwami bw'Imana. Nimuharanire kuzaza mu ijuru, nimuharanire kuzambikwa amakamba mwakoreye hano munsi, nimuharanire kurangiza neza ibyo mushinzwe, nimuharanire kuba mu mugambi w'Imana uko bikwiye, nimuharanire kuzuza ibyo mushinzwe kandi mube neza mu masezerano mwahawe. Bana banjye, dore amasezerano mwahawe muyafashe mu biganza, muzirinde ntazabanyure mu myanya y'intoki. Waba wararuhiye iki? Warakoze cyane, ariko ku munota wa nyuma ukibona hanze. Bana banjye, ntimugasubire inyuma, ahubwo nimuhore mukeye ku mutima, kandi muhore mujya mbere aho gusubira inyuma. Ngiri ijuru rirakinguye, ngiyi intebe y'ubwami ndetse n'uyicayeho. Bana banjye, uyu ni umunsi w'ibyishimo kuko ijuru rirakinguye, kandi ijuru rirakinguye, kandi ijuru rirakinguye. Mbega umunezero! Namwe muzishimire kuza muri uyu munezero. Bana banjye, ntabwo twaza tubabaye gusa, tugomba no kubagaragariza ibyishimo. Nukora neza muzahorana ibyishimo, nukora icyo nkwifuzaho ukibwiriza ugakora, uzahorana ibyishimo muri wowe. Ndishimye kuri uyu munsi, ndishimye, ariko muhoze mama, kuko mama arababaye, mama arababaye kandi arababaye, kuko iyo umubyeyi akebuye umwana, umwana ntiyishimire ko akebuwe, ahubwo akigunga, biramubabaza. Ese mwakwishimira ko Mwaba mu isayo mama ntabakebure. Bana banjye, mama naramubahaye, nanjye namuhawe na data. Data Imana data, nanjye ndamubaha. Niyo mpamvu mama abafiteho ububasha bwose. Nimumwumvire, mumukunde, mumwiyambaze, ni umubyeyi wanyu kandi abavuganira buri kanya. Bana banjye, nibyo koko muri gusabira amahanga yose. Iyo musenze hari byinshi bihinduka, ariko kandi iyo tuvuze ngo musenge, niko na shitani iba yagabye ibitero byinshi ku banjye, bana banjye, ikagenda ikanangiza benshi umutima, ndetse ikanabaziba amatwi kugira ngo batakira wa mukiro wacu. Niyo mpamvu nababwiye nti benshi bamizwe n'imva, imva zimize benshi. Mushinguzwabanga wa Mariya udusabire, Mushinguzwabanga wa Mariya udusabire, Mushinguzwabanga wa Mariya udusabire. Bana banjye, mama yakwishima ate abona amuragije hano munsi bagenda basubira inyuma kandi bitwa ko basenga, aho gutera imbere kandi bitwa ko basenga, ahubwo bagasubira inyuma mu rugendo. Ese byamushimisha? Yakwishima ate kandi abona amuragije bamunaniye? Mama ni umubyeyi ubakunda cyane kandi uhora abafitiye impuhwe. Bana banjye, amahirwe mufite muramenye ntazabace mu myanya y'intoki, kuko hari benshi bifuje ko ibyo muri byo ariko ntibyakunda. Hari benshi bifuje kumva ibyo mwumva ariko ntibabibonye kuko batabigenewe. Hari benshi bana banjye nabitoreyemo ariko baratwitaza ngo bajya mu isayo. Bana banjye, bana banjye, bana banjye, bana banjye, muraba agaciro kuri njye, namwe nimukampeshe, munkorere icyo nshaka, nanjye nzabahemba, kandi nzabazagamira ubukungu buruseho mu ijuru, ntacyo muzamburana. Bana banjye, nakwishimira ko mwaza tukaririmbana urukundo, tukaririmbana urukundo. Urukundo, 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 urukundo nirwogere mu isi yose, urukundo nirwogere mu nacunguye, urukundo nirwogere muri kiliziya yanjye ntagatifu, urukundo nirwogere hose, urukundo nararubaraze, urukundo nararubaraze, nimurwakire muruhereze bose, nimurwakire ndubigeho. Ituze n'amahoro, urukundo, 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 urukundo rwanjye nimurwakire. Mwe mufite inyota n'inzara, nimwakire urukundo rwanjye, mbamare inzara n'inyota. Mwebwe mufite ibibazo, mwebwe mucishijwe bugufi, nimwakire urukundo rwanjye, mushire inyota n'inzara. Urukundo, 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 urukundo rwanjye nimurwakire, mushire inyota n'inzara. Nimwakire urukundo rwanjye, nimwakire amahoro yanjye, nimwakire ibyishimo byanjye, nimwakire ineza yanjye. Mu ijoro ni heza, baririmba urukundo, kandi abahatuye batuye mu mahoro. Nta kizinga kibayo, nta kizizi kibayo, barangwa n'urukundo gusa. Naje kubakumbuza urukundo, naje kubakumbuza ijuru. Bana banjye, nimwakire ijuru riri rwagati muri mwe. Nimubumbure ibiganza mwakire ijuru, bana banjye. Hari abazataha, mbifurije kuzataha neza, mukagera mu bwami bw'ijuru. Hari abazabona gutsinda kwa mama umutima we utagira inenge, bari mu bwami bw'ijuru, abandi kuzimu hari abamize. Bana banjye, amasezerano natanze dore aranyukwanyukwa, abo nayahaye bari kuyanyukanyuka. Birababaje kandi biteye agahinda. Musome Habakuki umutwe wa 2, muhere ku murongo wa 1 mugeze ku murongo wa 3. Abana banjye, nimukomere ku masezerano yanyu kandi ntimukinube. Bana banjye, nshimiye bamwe muri mwe bitanga, bakitangira uyu murimo ukomeye cyane dufite wo gukiza muntu. Bana banjye, mwese ndora imitima yanyu. Hari n'abari hanze yanyu nkorana nabo kandi bunze ubumwe namwe mu isengesho, nabo abakora icyo mbifuzaho ndabashimiye. Bana banjye, ntimugashimishwe no kuvuga amasengesho menshi atagira imbuto, atagira ibikorwa, ahubwo mujye mushimishwa no guharanira ko amasengesho yanyu yagira imbuto nyinshi, kandi izo mbuto zikagirira benshi akamaro, zigatabara imbaga ya muntu. Bana banjye, umutima wanjye urasingiza Data kuko yabampaye, nkababera Imana ndetse n'umubyeyi. Bana banjye, ndi umushumba wanyu. Uko umushumba aharanira kuragira intama ye, akahora azikumakumira mu bushyo kugira ngo zitamucika akazibura, niko nanjye mparanira ko intama nahawe na Data nazibumbabumbira hamwe, maze ntihagire n'imwe yazimira uretse umwana nyagucibwa. Umwana nyagucibwa we ntacyo namukoraho, kuko aba yararemewe gucibwa nyine. Bana banjye, niyo mpamvu nkora iteka mbasaba guhora mu gushaka kw'Imana kandi mukurimo uko bikwiye, mwirinda uburyarya, mwirinda kuryamira abandi, mwirinda inzika, mwirinda ibibi byose byabatandukanya no gushaka kwanjye. Uzakora ugushaka kwanjye nzamuha kuba mu bwami bw'ijuru, ariko uwo nzashinga umurimo ntarangize icyo mwifuzaho nzabimubaza nangera imbere. Bana banjye, musabirane bamwe ku bandi, kandi mujye mwirinda icyabatandukanya nanjye cyose. Mu ijuru ni heza, kandi hazajyamo uwahakoreye. Niyo mpamvu basaba guhora muri maso no guhora mwiteguye, kugira ngo ntazabasanganira musinziye maze nkanyura ku ruhande. Bana banjye, urukundo rw'Imana ntirugira umupaka. Urukundo rw'Imana ruhoraho ibihe byose. Nimushimire, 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 kandi iteka muhore mushimira, kuko ari njye wabatoye, ari njye wabahamagaye nkababumbira hamwe kugira ngo mube gushaka kwanjye. Bana banjye, mujye mwirinda kuba mu bivunge, mu kivunge cy'abantu benshi cyangwa cy'indabo nyinshi zitagira umusaruro, ahubwo mujye mwishimira kubaho mu gushaka kwanjye kandi mukuzuza uko mbibifuzaho. Muzakore noveni mukoresheje ishapule yo kuba mu gushaka kwacu, kugira ngo buri wese anyiture uko ari. Mu ntege nke. Bana banjye, ndifuza ko gushaka kwanjye kwakuzurizwa muri mwe. Bana banjye, ndifuza ko isi yose yakwakira ubucungurwe bwayo. Bana banjye, ndifuza ko isi yose yamenya kandi ikamenya by'ukuri. Bana banjye, ndifuza ko urukundo rwanjye rwakwakirwa n'abatuye mu isi hose, bihereye muri Kiliziya yanjye ntagatifu, ku bayobozi bayo, ku bihaye Imana bose, mu bitsina byombi, ndetse no ku bakristu bose. Bana banjye, ndifuza ko nagira icyicaro mu mitima yanyu izira uburyarya, izira ikibi. Bana banjye, ndifuza gutura iwanyu mu mutima wanjye mutagatifu, na mama turi kumwe mu mutima we utagira inenge. Dore igihe kirageze kugira ngo ubwami bw'Imana buganze muri mwe, mu ishusho yanjye y'umutima wanjye mutagatifu, ndetse no mu ishusho y'umutima utagira inenge wa mama, mu gihe gikwiye. Bana banjye, U Rwanda rwanyu mu gihe kirageze ngo tuzenguruke. Nimika isura yanjye mu mutima wanjye mutagatifu, ni umutima utagira intege wa mama. Igihe kirageze, ndetse ibyo bizagera no mu isi hose, kuko ntabwo muzi icyo dutegura mu bihe biri imbere. Bana banjye, dore naciye inzira hose, inzira ni nyabagendwa. Nubwo ku maso yanyu bigaragara nk'aho hakiri imifatangwe, ariko naciye inzira. Bana banjye, nimuzibukire icyaha ndetse n'igisa nacyo, mwitondere amategeko y'Imana n'amategeko mbaha, kugira ngo icyo nshaka kuri mwebwe abe ari cyo gikorwa kandi cyuzuzwe. Bana banjye, nimwitondere aho munyura mu byo mukora, kuko mwese ndabakontorora, nkareba inzira zanyu uko zimeze. Bana banjye, niba naraguhamagaye ukanyitaba, gendera kure icyatuma ntandukana nawe, kuko nzirana n'ikibi kandi nkazirana n'umwijima, n'inzira y'umwijima. Bana banjye, dore hari abajya kuraguza, hari abaterekera, hari abagambanira abandi mu magambo ndetse no mu bikorwa. Bana banjye, hari abagiye no kuraguza bajya mu bupfumu. Nimwiyumva muzicuze, munsabe imbabazi nzazibaha. Bana banjye, ntabwo ntaranga nk'uko umwe mu ntaranga, ubwo buri wese mubikira ibanga urugero rwe, kandi nkamukosora urugero rwe kubera urukundo mbafitiye. Rero abazumva ubutumwa bwanjye mwarakoze ibidakorwa, mukangambanira, mukanyitaza, mukoka mu bigirwamana, muzicuze, nzabagirira impuhwe. Ikiruta byose, muzajye mu ntebe ya penetensiya, mwicuze imbere y'umpagarariye hano mu isi. Bana banjye, mugacogore ku butumwa nabahaye cyangwa nabaragije, kuko ubwo butumwa buzatuma mwambara ikamba, kandi ikamba rihoraho. Bana banjye, dore inzira ni nyabagendwa, mwitinya, mwitinya guhamya ukuri, mwitinya guhamya ukuri, mwitinya guhamya ukuri, ahubwo nimumbere umuhamya mu maso y'ab'isi, nanjye mbari hafi na Roho Mutagatifu. Muzavuga, nimujya kuvuga, nzabatiza umunwa wanjye maze mumpamye mu maso y'amahanga yose. Mwitinya rero ndi kumwe namwe, kuko igihe ari iki ngiki, kandi ubwami bw'Imana bubarimo. Nongere mbisubiremo, mwitinya, mwigira ubwoba. Nimwakire ijambo ry'umukiro, bana banjye, kugira ngo bana banjye munyoterwe kandi muryoherwe naryo. Bana banjye, nimwakire ijambo ry'umukiro. Nimubumbure Bibiliya zanyu, bana banjye, mwakire ijambo rya nyir'ijambo, ijambo ry'umukiro, ijambo ry'agakiza, ijambo ry'ubugingo. Mfite inyota yo kugusanga Nyagasani, Mfite inyota yo kugusanga Nyagasani, mfite inyota yo kurangiza ibyo wanshinze ku isi, nkagusanga aho utuye mu ijuru, nkagusanga aho utuye ijabiro. Wantuye unkuye mu bandi ntabikwiriye, mfite inyota yo kugusanga. Wankuye mu bidashoboka uranyiyegeza ungera uwawe, mfite inyota yo kugusanga mu ijuru, mfite inyota yo kugusanga ijabiro, mfite inyota yo kugusanga ijabiro mubyeyi, mfite inyota yo kurangiza ubutumwa wanshinze mu bawe. Ndi uwawe ngenza uko ushaka, ndi uwawe mubyeyi ngenza uko ushaka, mfite inyota yo kugusanga Nyagasani, mfite inyota yo kugusanga aho utuye ijabiro, mfite inyota yo kurangiza ubutumwa wanshinze mu bawe. Akira intege nke zanjye nyigarurire wese, nkubere icyo ushaka, nkubere icyo wifuza, mfite inyota yo kugusanga ijabiro, mfite inyota yo kugusanga ijabiro Nyagasani, mfite inyota yo kurangiza ubutumwa wantumye mu bawe, maze nkagusanga ijabiro. Mfite inyota yo kugusanga mubyeyi, mfite inyota yo kugusanga mubyeyi aho utuye ijabiro, mfite inyota yo kurangiza ubutumwa wantumye mu bawe, nkagusanga ijabiro nkishimana nawe. Akira intege nke zanjye, akira ubuzima bwanjye, akira umutima wanjye mubyeyi, akira urugingo rwanjye rwose waremye. Mfite inyota yo kugusanga ijabiro, mfite inyota yo kugusanga ijabiro mubyeyi, mfite inyota yo kurangiza ubutumwa wantumye mu bawe, nkagusanga ijabiro nkishimana nawe. Ndaje, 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 ndaje Nyagasani, ngenza uko ushaka. Ndaje karame, ndaje karame, ndaje karame, ndaje mubyeyi. Batagatifu namwe batagatifukazi mwese, munsabire kurangiza neza ugushaka kw'Imana. Batagatifu namwe batagatifukazi mwese, munsabire guhorana inyota y'iby'ijuru. Mfite inyota. Mfite inyota yo kugusangisha biroho, mukunzi wanjye. Mfite inyota, mfite inyota, mfite inyota yo kugusangisha biro, mukunzi wanjye. Ndakwiyeguriye, ngenza uko ushaka, ndakwiyeguriye, njyewe wese ndi uwawe. Mfite inyota yo kurangiza neza ubutumwa wantumye mu bawe, nkagusanga aho tuye ijabiro, tukishimana. Mukunzi wanjye, ndakwiyeguriye, ngenza uko ushaka, untume ku waremye. Nkweguriye ubuzima bwanjye bwose, nyakirira ituro. Nkweguriye ukubaho kwanjye kwa none n'ejo hazaza, ngenza uko ushaka. Mfite inyota yo kugusanga, mfite inyota yo kugusanga aho utuye ijabiro, nkishimana nawe. Mfite inyota yo kurangiza ubutumwa wantumyemo mu bawe, maze nkagusanga ijabiro, nkishimana nawe. Akira ibicumuro byanjye nkugirira, ubimbabarire, mukunzi wanjye. Mfite inyota yo kugusanga, mfite inyota yo kugusanga aho utuye ijabiro. Bana banjye, nimugire amahoro, ntabwo mbatindira. Mbasezeyeho. Naganiriye namwe ndi umwami w'ikuzo. Bana banjye, nibwo koko nganje mu ikuzo, ikuzo rihoraho. Namwe nimuharanire kuzagera muri iryo kuzo, maze mubane nanjye mu bwami bw'ijuru. Mwakire umugisha, umugisha Data yampaye kubashyikiriza kuri uyu munsi, ubahanaguraho ubwandure bwose bw'icyaha. Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nyagasani Yezu, Mwami w'ikuzo, tugutuye abayobozi ba Kiliziya y'u Rwanda by'umwihariko, gutuye abayobozi bakuru ba Kiliziya bose, kugira ngo urumuri rwawe kuri uyu munsi, kuri iyi saha, urubasanganize Nyagasani, maze bagukorere uko ubishaka umurimo wawe Nyagasani. Bahe kukuyoboka mu kwemera, we kuyoboka mu rukundo, kandi ubagenere ibikwiye byose, kugira ngo bashobore kuragira neza intama wabashinze muri iyi si. Nyagasani Yezu, Umwami w'ikuzo, ikuzo ryawe niriganze hano mu isi. Abanyarwanda bakwakire nk'umwami w'ikuzo, Abayobozi ba Kiliziya bakwakiriye nka Yezu Kristu Umwami w'ikuzo ubengerana mu bubasha bwa Data, ndetse bakire n'umubyeyi wawe Umwamikazi ubengerana ikuzo rya Data, cyane cyane abayobozi b'u Rwanda ba Kiliziya. Yezu mwiza, Yezu mwiza, Yezu mwiza, Yezu mwiza, iminyururu yose yicagaguriye kuri iyi saha, ibiboshye byose bicagaguriye kuri iyi saha, iburizamo kwakirwa mu gihugu cy'u Rwanda bicagagure. Nyagasani Yezu, ndakwinginze kuri iyi saha kugira ngo ugenderere abayobozi ba Kiliziya maze bakwakire Umwami w'ikuzo wasuye u Rwanda mu kwezi kwa gatatu kuwa 20 z'uko kwezi 2000. Yezu mwiza, gera ku muyobozi wa Kiliziya wese wo mu Rwanda, maze ugire icyo uhindura ku buyoboke bwe, nawe akumve akwakire mu buzima bwe, maze Nyagasani ugushaka kwawe kuzurizwe mu gihugu cy'u Rwanda nk'uko mwabigennye. Yezu Mwami w'ikuzo, Yezu Mwami w'ikuzo, uwo murimo wose turawugutuye ngo urangize umugambi wawe ufite kuri Kiliziya y'u Rwanda, kugira ngo uwo mukiro wageneye u Rwanda n'Abanyarwanda ubone gukwira mu isi yose. Ukureho imigambi yose ya Sekibi iburizaho umugambi wawe Nyagasani, cyane cyane hariya hose wakandagiye mu gihugu cy'u Rwanda, uhagenderere ugere ku bayobozi ba Kiliziya, maze bakire ugushaka kwawe kandi bagire n'icyo bagukoraho. Ku bwawe Yezu Kristu Umwami wacu. Amen. Nimusigare amahoro, nimusigare amahoro, nimusigare amahoro. Inyange za Mariya.